Ya, shalom shalom, abantu bakunda Imana mwese badukurikiranye aho muherereye mu mpande zose z'isi, Imana ibagirire neza cyane. Ni Trezor nguwe neza, ndi kumwe na piano, nubwo mutabasha kumubona ariko hari ahantu hiherereye. Tugiye gufatikanya rero turamya Imana. Ndetse mbere y'uko dutangira kuramya, niba uri kureba utarakora subscribe, please do, kugira ngo uzajye ubasha gukomeza gutaramana natwe mu bihe nk'ibi ngibi. Turaguhimbaje, igitare cy'amahanga, izina ryawe rishyirwe hejuru kuko uri Imana ikomeye, uri uw'igitangaza, uri umwami ukomeye watuguze amaraso yawe. Niyo mpamvu tuguhimbaza, niyo mpamvu tugushyira hejuru kuko ukomeye. Watuguze amaraso y'igiciro kinini cyane, niyo mpamvu tuje imbere yawe kugira ngo tuvuge imbaraga zawe zikomeye, tuvuge urukundo rwawe, tuvuge kugira neza kwawe. Uhimbazwe kuko uri Imana ikomeye. Ubane natwe muri byose kugira ngo tubashe kumenya kuko ari wowe waducunguye, kuko ari wowe wadukijije, kuko ari wowe Data wacu. Uhimbazwe, ubane n'abantu bose tugiye gutaramana, wohereze umugisha wawe, uwo watanze ku musaraba, uwo waduhaye muri package, ibintu byose ukaza uri muri Kristo Yesu. Mu izina rya Yesu Kristo, amen. Hari isoko imara inyota n'uruzi rwoza ibyaha, urukundo rwa Yesu rutemba nk'imigezi. Hari isoko imara inyota n'uruzi rwoza ibyaha, urukundo rwa Yesu rutemba nk'imigezi. Hari isoko imara inyota n'uruzi rwoza ibyaha, urukundo rwa Yesu rutemba nk'imigezi. Munsi yaho, munsi yaho niho mbonera amahoro. Munsi yaho, munsi yaho niho mbonera agakiza. Munsi yaho, munsi yaho niho mbonera ibyishimo. Munsi yaho, munsi yaho niho mbonera amahoro. Munsi yaho, munsi yaho niho mbonera gakiza. Munsi yaho, munsi yaho niho mbonera ubuzima. Urukundo rwa Yesu rutemba nk'umugezi, urukundo rwa Yesu rutemba nk'umugezi, urukundo rwa Yesu rutemba nk'umugezi, urukundo rwa Yesu rutemba nk'umugezi. Munsi yaho, munsi yaho niho mbonera amahoro. Munsi yaho, munsi yaho. Niho Umunsi wawe n'igihe kigeze, wuzuye ubuntu n'urukundo rwinshi, wasize ubwiza wari ufite mu ijuru, waje mu isi kubyarwa n'umugore, wiyambuye ishusho y'ubumana, washenjaguriwe ibicumuro byanjye, wowe Mana muremyi w'isi n'ijuru, wabambiwe hagati y'abambuzi. Umunsi wawe n'igihe kigeze, wuzuye impuhwe n'urukundo rwinshi, wasize ubwiza wari ufite mu ijuru, waje mu isi kubyarwa n'umugore, wiyambuye ishusho y'ubumana, washenjaguriwe ibicumuro byanjye, wowe Mana muremyi w'isi n'ijuru, wabambiwe hagati y'abambuzi. Ku musaraba wawe mwiza ni w'amahanga yacunguriwe, Igorogota wahavanye iminyago wironkeye mu maraso yawe. Uri intwari Yesu, uri nyamibwa, wanesheje umwanzi w'abantu, abatware bo mu isi y'umwijima wabahemuye ku mugaragaro. Uri intwari Yesu, uri nyamibwa, wanesheje umwanzi w'abantu, abatware bo mu isi y'umwijima wabahemuye ku mugaragaro, wabahemuye ku mugaragaro, kandi wironkeye mu maraso yawe, wironkeye mu maraso yawe, wironkeye mu maraso yawe, wironkeye mu maraso yawe. Mbega urukundo, mbega urukundo runsunikira kumukunda, ndumva mukunze, rutemba nk'amazi meza umutima wumye, ruhumuriza umutima, umutima uratuje, rumara ubwoba, rutuma ndirimba, kubimenya nibwo buzima. No mu mwijima ndareba umucyo, kubimenya nibwo buzima. Ku manywa ndaruririmba, nijoro amarira aratemba, rumara ubwoba, rutuma ndirimba, kubimenya nibwo buzima. No mu mwijima ndareba umucyo, kubimenya nibwo buzima. Rumara ubwoba, rutuma ndirimba, kubimenya nibwo buzima. No mu mwijima ndareba umucyo, nibwo buzima. Uwiteka Mana yanjye, nzazamura ishimwe ryawe, ururimi rwanjye ruzaririmba ubwiza bwawe. Iyo ataba wowe Mwami uguma iruhande rwanjye, mba nararengewe rwose, ntakiriho. Mukiza, njye nzajya ndirimba ngushimire Mwami, mbwira abatuye isi iby'ineza yawe. Amagambo yanjye nubwo atari meza, nyemerera mvuge kuri Mana yanjye. Njye nzajya ndirimba gushimire Mwami, abatuye isi iby'ineza yawe. Amagambo yanjye nubwo atari meza, nyemerera mvuge kuri Mana yanjye. Komeza inzira watangiye, wicika intege, wahisemo neza, Nyagasani muri kumwe. Komeza inzira watangiye, wicika intege, wahisemo neza, Nyagasani muri kumwe. Niba Uhoraho ari amahoro yawe, niba Uhoraho ari ibyishimo byawe, komeza inzira watangiye, wicika intege, wahisemo neza, Nyagasani muri kumwe. Wahisemo neza, Nyagasani muri kumwe. Nubwo waterwa n'amakuba menshi, maze akagutera kwiheba cyane, wibuka imigisha yose wahawe, ibyo yakoze biradutangaza. Nubwo waterwa n'amakuba menshi, maze akagutera kwiheba cyane, wibuka imigisha yose wahawe, ibyo yakoze biradutangaza. Wibuka imigisha wahawe. Wibuka imigisha y'Imana, imigisha Imana iguha, ibyo yakoze biradutangaza. Imigisha Imana iduha, ibyo yakoze biradutangaza. Imigisha Imana iduha, ibyo yakoze biradutangaza. Watubereye ibyiringiro, watubereye ibyiringiro, watubereye ibyiringiro, Uhoraho ni wowe Mana, ni wowe byose bihanze amaso. Uhoraho ni wowe Mana, ni wowe byose bihanze amaso. Watubereye ibyiringiro, watubereye ibyiringiro, uri ubuhungiro bw'imitima yacu, ni wowe nkingi twegamiye, oh. Uri ubuhungiro bw'imitima yacu, ni wowe nkingi twegamiye, oh. Watubereye ibyiringiro, watubereye ibyiringiro, ni wowe ushigikira izi ntambwe zacu, urazizigamye, kandi ni wowe wenyine shingiro ry'ubu buzima. Ni wowe ushigikira izi ntambwe zacu, urazizigamye, kandi ni wowe wenyine shingiro ry'ubu buzima. Wo, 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 wo. Watubereye ibyiringiro, watubereye ibyiringiro, watubereye ibyiringiro, watubereye ibyiringiro, watubereye ibyiringiro, watubereye ibyiringiro. Uwiteka Imana muremyi w'isi n'ijuru, yangiriye neza sinzi uko nabivuga, yankuye kure mu isayo y'ibyaha, maza mu bugingo, bugingo bw'iteka. Umucyo mwinshi wamurikiye ubugingo bwanjye, ankozeho wese mera ko ndahinduka, nanjye nzibera mu mahema yiwe, nzamutegereza sinzarambirwa. Uwiteka Imana muremyi w'isi n'ijuru, yangiriye neza sinzi uko nabivuga, yankuye kure mu isayo y'ibyaha, maza mu bugingo, bugingo bw'iteka. Umucyo mwinshi wamurikiye ubugingo bwanjye, ankozeho wese. Mera ko ndahinduka, nanjye nzibera mu mahema yiwe, nzamutegereza, sinzarambirwa. Oh, ambwira ko ankunda buri munsi, ni mwiza kurusha uko mbivuga, amenyera kuri ibyo nibwira, nzamutegereza, sinzarambirwa. Ambwira ko ankunda buri munsi, ni mwiza kurusha uko mbivuga, amenyera kuri ibyo nibwira, nzamutegereza, sinzarambirwa. Ambwira ko ankunda buri munsi, ni mwiza kurusha uko mbivuga, amenyera kuri ibyo nibwira, nzamutegereza, sinzarambirwa. Ambwira ko ankunda buri munsi. Haleluya. Ni mwiza kurusha uko mbivuga, amenyera kuri ibyo nibwira, nzamutegereza, sinzarambirwa. Ambwira ko ankunda buri munsi, ni mwiza kurusha uko mbivuga, amenyera kuri ibyo nibwira, nzamutegereza, sinzarambirwa. Navuye mu byaha, mva mu butware bw'isi, ninjira mu burukiro bw'Umukiza Yesu. Ubu ndashinganye, ngendana amahoro, ubugingo bwanjye burinzwe n'uwabupfiriye. Ngaho muze mwese mudashidikanya, mwiyumvira ibyiza by'Umwami Yesu, mwe gukererwa, mumusanganire. Yesu ateze amaboko arabakunda, Yesu ateze amaboko arabakunda, Yesu ateze amaboko arabakunda. Navuye mu byaha, mva mu butware bw'isi, ninjira mu burukiro bw'Umukiza Yesu. Ubu ndashinganye, ngendana amahoro, ubugingo bwanjye burizwe n'uwabupfiriye we, ubugingo bwanjye burizwe n'uwabupfiriye we, ubugingo bwanjye burizwe n'uwabupfiriye we. Navuye mu byaha, mva mu butware bw'isi, ninjira mu burukiro bw'Umukiza Yesu. Ubu ndashinganye, ngendana amahoro, ubugingo bwanjye wabupfiriye we, ubugingo bwanjye burinzwe n'uwabupfiriye. Bugingo bwanjye burizwe n'uwabupfiriye. Bugingo bwanjye burizwe n'uwabupfiriye. Bugingo bwa Haleluya, haleluya. Ai, bugingo bwanjye burizwe n'uwabupfiriye. Bugingo bwanjye burizwe n'uwabupfiriye. Bugingo bwanjye burizwe n'uwabupfiriye. Bugingo bwanjye burizwe n'uwabupfiriye. Bugingo bwanje Ela site baila krode baila sine jamila. Bugingo bwanjye burizwe n'uwabupfiriye. Bugingo bwanje burizwe n'uwabupfiriye. Ubu ndasinganye ngendana amahoro. Bugingo bwanje burizwe n'uwabupfiriye. Kuva ubwo njye nabaye musha muri Kristo, negerezwa intebe ya data. Janumbira gusa ibiri mw'ijuru, nishimira kubana nawe iteka. Kuva ubwo njye nabaye musha muri Kristo, negerezwa intebe ya data. Haleluya. Janumbira gusa kubana nawe iteka. Janumbira gusa ibiri mw'ijuru, nishimira kubana nawe iteka. Nkumbuye kuzarebana na Yesu tutagitandukana. Nkumbuye kuzarebana na Yesu tutagitandukana. Nkumbuye Imana, nkumbuye abera, nkumbuye wa musozi. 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 Wa musozi mwiza aho ni wabera banegereje. Nkumbuye kuzarebana na Yesu tutagitandukana. Nkumbuye kuzarebana na Yesu tutagitandukana. Nkumbuye kuzarebana na Yesu tutagitandukana. Wa musozi mwiza aho ni wabera banegereje. Nkumbuye kuzarebana na Yesu tutagitandukana. Nkumbuye kuzarebana na Yesu, tutagitandukana. Nkumbuye kuzarebana na Yesu, tutagitandukana. Nkumbuye kuzarebana na Yesu, tutagitandukana. Juru we, Juru we, tegeka byose bibeho. Juru we, Juru we, tegeka byose bibeho. Juru we, Juru we, tegeka byose bibeho. Ijuru rirafunguye, mugisha wanjye ndawufite. Ijuru rirafunguye, mugisha wanjye ndawufite. Ijuru rirafunguye, mugisha wanjye ndawufite. Rirafunguye, rirafunguye, mugisha wanjye ndawufite. Rirafunguye, rirafunguye, mugisha wanjye ndawufite. Ijuru rirafunguye, mugisha wanjye ndawufite. Ijuru rirafunguye, mugisha wanjye ndawufite. Abo ni bande? Ni bande? N'abacunguwe n'amaraso ya Yesu. Abo ni bande? Ni bande? N'abakijijwe n'ubuntu kubwo kwizera we, bazambikwa amakamba y'inyenyeri, bazambikwa amakamba y'inyenyeri, bazambikwa amakamba y'inyenyeri. Haleluya, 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 haleluya. Hosanna, haleluya, Hosanna, amen. Hosanna, haleluya. Natamani nikuone, niuone uso wako, nikuabudu, nikuabudu. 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 Natamani nikuone, niuone uso wako, Ni kuabudu. Yes Lord, ni kuabudu. Natamani nikuone, niuone uso wako, nikuabudu. Yeah, nikuabudu. Mana ishimwe. Ageze i Goligota, ahuriza amahanga yose, twabagombaga gupfa, atugabira ubugingo. Yihanganiye isoni n'ububabare bwo ku musaraba, kugira ngo nje nawe twiyunge ntiyaturemye. Uri uw'igitangaza Yesu, abo mu ijuru barabihamya bati ikuzo n'ishimwe ni iby'Umwana w'Intama, kuko ari we washoboye gucungura Imana Data wa twese, abo mu miryango n'indimi zose zo mu isi. Yiremeye ubwoko bubi, ishanga rikuriye amaraso ye, ubwoko bw'abami n'abatambyi bikora. Mw'ijuru babibonye, batangazwa n'ubwo bwitange, baherako bafata inanga zabo bararirimba bati icubahiro n'ubutware, imbaraga no guhimbazwa, n'iby'iyicaye ku ntebe, n'iby'Umwana w'Iteka. Bati icubahiro n'ubutware, imbaraga no guhimbazwa, n'iby'iyicaye ku ntebe, n'iby'Umwana w'Iteka. Twahawe umudendezo ubwo yatubohoraga ingoyi, tuzahora twamamaza iyo mirimo itangaje. Uri uw'igitangaza Yesu, abo mu ijuru barabihamya bati ikuzo n'ishimwe ni iby'Umwana w'Intama, kuko ari we washoboye gucungura Imana Data wa twese, abo mu miryango n'indimi zose zo mu isi. Yiremeye ubwoko bubi, ishanga riri kuri amaraso ye, ubwoko bw'abami n'abatambyi bikora. Kugeza ubwo nageze ahantu heza cyane, hangiriye umumaro ntazibagirwa. Kugeza ubwo nageze ahantu heza cyane, hangiriye umumaro ntazibagirwa. Umusaraba ni wo ndirimbo yanjye, ni wo bendera ryo gucungurwa kwanjye, wambereye ubugingo budashira. Shimwa Yesu ko wawubambweho. Umusaraba ni wo ndirimbo yanjye, ni wo bendera ryo gucungurwa kwanjye, wampesheje ubugingo budashira. Shimwa Yesu. Kuko wawubambweho. Shimwa Yesu ko wawubambweho. Shimwa Yesu ko wawubambweho. Turagushimiye Jehova, turaguhimbaje, turaguhimbaje. Nataka kumutumikia Mwokozi wangu siku zote. Dhamani nilifungwa sana na minyororo ya shetani, nikamwendea Bwana Yesu akaniweka huru kweli. Zamani nilifungwa sana na minyororo ya shetani, nikamwendea Bwana Yesu akaniweka huru kweli. Nimeokoka na furaha, na dhambi zangu zimetoka. Nataka kumutumikia Mwokozi wangu siku zote. Nimeokoka na furaha, haleluya, na dhambi zangu zimetoa. Nataka kumutumikia Mwokozi wangu siku zote. Nataka kumutumikia Mwokozi wangu siku zote. Urakoze Yesu Kristo, warakoze kubw'amaraso yawe wamenye, warakoze, warakoze, turaguhimbaje. Urakoze kubw'umunezero waduhaye ndetse n'ibyishimo waduhaye. Uhimbazwe kuko uri Imana ikomeye, tuzahora tuguhimbaza, tuvuga imbaraga zawe, tuvuga gukomera kwawe, kuko ari wowe wenyine ubikwiriye, kuko ari wowe wenyine, nta wundi twahimbaza. Reka ubwiza bwawe buganze, urukundo rwawe rwamamare hose, kuko uri Imana ikomeye, none n'iteka ryose. Amen. Imana ibahe umugisha, mwakoze. Imana ibahe umugisha. Piano twari turi kumwe, yitwa Piano, ntabwo ari piano yo gucuranga, niryo zina rye, yitwa Piano Pro, producer Piano. Imana iguhe umugisha ndetse and the team at large ya Holy Room yose. Imana ibagirire neza, ndetse namwe mudukurikirana, Imana ibahe umugisha. Tuzakomeza dutaramane buri munsi uko bukeye n'uko bwije. Muzajya muhora mwumva Imana, muzajya mwumva mwihebye, muzajya munyarukira hano mwumve ubwiza bw'Imana. Turabakunda kandi n'Imana irabakunda. Shalom, shalom.